Sohoka, sohoka, sohoka. Dore sohoka, sohoka. Mbabarira, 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 mbabarira. Inzoga z'abagore ndazize. Mbabarira, utongera kumbuza y'ijoro cyangwa utazica. Sigo twumvikane. Gira utahe, gira utahe, gira utahe. Utanyishyuye se? Ndakwishyura ngahe? Vuga amafaranga. 120. Shaka ngo aho ngaho byo kunishyura. Aya mafaranga yose nayakura? None ndabizi. 120 byonyine. Reka twabivuganye. Bite bya amafaranga ubwo nayavana? Ubereye inuza ntukanshingeho. Reka nyakubiteho nyine. Ukubitaho n'ayawe se? Ukubitaho ko nta muntu ujya kubitaho. Oya, ibyo ntabwo ari byo kabisa. Gira utahe, umugore wanjye ataza kumusanga. Amafaranga yawe ni 2 ndayaguha, ndabizi neza ko Yabiri urayampa. 120 kicwe n'uburo aya mafaranga ari aho. Nanjye ndakuma. Manu se ni iwawe? Umugore wanjye ni isasa gusanza wamu cyane ndagukubita ivide. Nanjye ndi isasu ku rindi rero. Inzu nibwo warayubatse. Gira utahe ugakiri kare. Naho njya he? Nimba ari 500 ndaziguha, dore 500 ndaziguha, 500. Ndaguteza umugore wawe ntaribe. Mama yaragiye kuyiza kuyitora. Ndaguteza umugore wawe. Ase ni amafaranga twavuganye. Fata 500. Ntabwo twarenganye. Wafashe 600. Wanesheje ahandi. Twavuga aya mafaranga 500, abandi se baguhaga ibiki? Twavuganye 120. Wapi, yaraje arahengerezwa n'ubuse nyine ayisubira. Ndaguteza umugore wawe rero karabaye. Gira utahe, gira utahe, gira utahe. Ndamuguteza ave. Gira utahe, wajya uza. Ave. Wajya uza ugataha. Njya hariwe. Barakundana pe. Wajya uza Njya. ugataha. Njya he? Basi nzayaguha ejo. Ibyaje barabeshya. Kuko Kivumba afite abantu. Ariko rero ko umugore wawe nawe ahageze. Afite umugore n'abana bamaze imyaka. Uza nyuma. Ugataha amahoro, utahe kabisa. Amafaranga yawe nzayaguha ejo nyine, sibyo? Ejo. Ejo kabisa. Nta moya za mu gitondo. Mfasha, mfasha kabisa, amafaranga yawe. Taha, umugore wanjye usanga kabisa. Ihute, ihute, ihute. Cyari kintu nagikize kabisa, cyari kintu nagikize. Uraha? Ndahangaha nyine. Sinkubajije ni ko hari ndabibona ko. Mbaza iki kintu kubona amata. Yasa kabisa. Wicare se. Izuba se nakubwiye ko ngiye mfite ikibazo cy'izuba? Birakureba. Kuvuga nawe umutima ukwiye. Ibyo se nyine birakureba. Byiza, byiza. Vuga ikikugenza, ntabwo kuhagaze ngaha n'izuba riri bunyinshi. Nyine. Kureba. Nyine umugore wanjye ntabwo arahari. Wowe ntabwo nusubira mu gufata. Urifite se? Arimo kabisa. Ni ebyiri zonyine. Ndiyo. Mbona se ye? Nta kibazo ufite. We. Nta kibazo ufite. Nta mafaranga ufite umwikubita hasi se? Twe ntabwo ari za zindi ugenda kureba hariya hepfo. Turashize Nimba none. wifite tugende. Nari mfitemo nyine 500. Ariko sha urasuzugura. Wamacinya wamaherwa ngiye amafaranga 500 ariyo najya gukorera njyewe. Kubura n'abantu se no kubaza yitwa umwana wanjye aragira. Umwana wanjye haravamo se haravamo umuceri aho ngaho n'imboga. Aha. Ayo mafaranga njye nayemera se? Ariko sawa nyine uragenda uryamana twa tundi twa make make twa n'abasengisa. Urebe ko natama. Njyewe. Urebe ko natama 500. Wajya wirukanka se ngo tukarakugira umva ibintu byarakomeye. Umwana wanjye bakeneye kurya neza, abakeneye kwambara neza. Ntabwo ubusengisa aribwo nagenda gukora. Ndayaguha kabisa amafaranga ariko. Siko byose mwajya kwikorera agataro nkajya nzunguza, ariko ubizi kubera ngo nkorera amafaranga 500 wasanga unayibye n'umugore mu gashakoshi ko yirwa azunguza agataro hariya ngo ngusinusi. Reka n'ubundi nza ntutuma n'ayo mafaranga nzanabimubwira, cyangwa ka gakobwa mukunda kuryamana ngende nkazanye asigaye kuva muri kumwe karakobwa n'inshuti yanjye wowe kaje karabimbwira, nutatuma ndagenda mbimubwira wumva nzacunga. Reka rwose. Bugufi ni kuki mukunda abagore? Rwose nyine nakubajije kuki ubugabo bugufi bukunda abagore. Are you playing? N'ubundi n'abafundi bakunda abagore. Are you playing? Bakunda abagore. Uba wavunikiye udufaranga ngo ugiye kutujyana mu Reka mbwire ntuzore. Reka mbwire. Sex nizo zonyine nari mfite kabisa, mfasha. Njye reka nkubwire wa kagabo we, nimba uri n'akagabo, nimba uri n'akanuza, urongera kuzamura ubwo busenkisa bwawe. Ntusi kazo. Turabonana ubundi wagiye kuzunguriza hano n'igihe wamuboneyeho. Ngamubara kabisa, mubara. Kubabariye uraje ngo izuba rirangiye, ibyo birakureba. Namfasha kabisa. Ariko Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko? Nkubwire wa kagabo, ibyo uri kwikora byose. Sex iraguze. Ariko se imisozi y'ubundi igihe wamereye za senkisi, ubundi uri muzima mu ntuza mu mutwe? Urimo satani. Bwa mbere hano hasi, bwa kabiri ntabwo urwaye igicuri, ntabwo urwaye igicuri wa mugabo. Se numva uri kwikoroza, wowe nta tundi dufaranga ufite? Ese, ariko amafaranga yose ufite ngo ni senkisi, ariko rwose twagiye. Kabisa nayo atarayo ndayaguha. Tunigendere rwose. N'agasambu nakagurisha ubona framba ndi nayo we kabisa. Ubundi wazanaga umusenkisa. Kabisa. Ubu ngubu wata. Ngabo mwiza, ngaho uzana aka gasambu kawe kanuza. Aha, turashize noneho. Aha ndakodesha agasambu, naha ndakodesha. Mukanyura cyongere kubita hasi nkurwaye igicuri. Kabisa wapi kabisa, dore. Cyangwa wanyinishaga? Dore nanjye aha ndakodesha, nanjye ndakodesha, siko umupira nawuguze tuwasa. Angahe? Nawuguze 7 kabisa, kagasengeye karameze. Uriya mugore we reka yirwe azunguza agataro. Kari agataro karamuhenze kabisa. Karamuhenze, kamuhenda si byo n'ibiki? Ibyo bishatse kuvuga iki? Ndashaka isambu wanyemereye. Nubwo nicara ngaho ku muryango nanarambye neza, nicare kwanza nahasange niba nta n'inzozi. Ese wambabara ugataha kabisa? Nahase njya hehe? Wambabarira. Nyongera amafaranga nahe? Agasambu ntako mfite nanjye, nakubeshyaga nagira ngo nkumva sinakubwira. Mva wa mugabo we, ndaguteka imitwe aho ngaho. Ndashaka ibyo wanyemereye. Ndicara ngaho paka nsanga ngaho, dore na saa 6 zigiye kugera, paka mva ndicara aho ngaho. Ndabona wahinze kabisa. Cyangwa reka mubwire, reka nigendere. Umva, ndacungaje saa 6 zuzuye, ndatanira nicara ngaho, cyangwa mujye mungaburira nzare n'umwana wanjye tuba aha ngaho. Oya, ibyo ntabwo byaba ari None se uragira ngo Ako nyine. Ndetse njye bakubwiye yuko nkorera ubuntu? Ujya ntabwo ari ubuntu se bubaho. Reka nanjye nk'umuntu mugabo mba ntekereza. Utekereza, utekereza igize ubundi wambara umupira wa turasa ufite amasambu menshi uze. Hari aho ugera ibintu bikagucanga ese. Cyandyame muri iyi nzu noneho ubibona, nzane n'umwana wanjye. Reka njye kuzana imyenda yanjye. Abagore koko, iriya abagore umva nabazanye kugira ndabibona kabisa uvuye guhaha utuntu nimwe utuboga. Bigoye n'icyo ari utuboga. Wajya kongeramo inyama, ubwo nawe washyiramo akanyama, wajya kongeramo inyama. Dore mfiteho make hano. Yazane nyine. Tugende mu rugo ndayaguhereza kabisa, menshi. Ngewe nguha amafaranga y'ukuri kabisa. Tugende tujye kongera. We n'uyu mugore ko mbona musohotse mu nzu, muvuye nibyo ndi kukubaza, muvuye. Bya bibiri nongere njye kwigurira inyama. Ibiri byo kunyaka ntayi. Cyangwa twagura isambu ngurangigira njye kugura inyama. Ndabaza wowe nayi. Nayo kugura Ni wowe ndi kubaza. Bambwiye se nze kugura ayana. Hanyuma inyama bazigura mu nzu? Turashize noneho. Ukombe gatunyugereza ubwayo bibiri, sinzi ahantu yakuye. Umva, gira vuba vuba umeretse ibyo bibiri nigende. Niko ndakubaza, ibyo biri nibyo cyari kurwara. Ibiri kunyaka ntayi. Mereza bibiri nigendere, mereza bibiri. Maze bibiri kunyaka. Nanjye. Ndabaza wowe. Ese ni njye wakabaye icyo urabaza? Ugomba kumbwira ibyo biri ari kukwaka ari ibyo. Bimereze musigare mubivugana, gende igende. Ni wowe ndi kubibaza. Bimereze igende. Ariko ubundi wa mugore wanjye agomba kugira. Mereza amafaranga yanjye, mereza igende. Naje kugira nde? Si wowe wampamagaye, si wowe wampamagaye. Yaguhamagaye ngo amugire ute? Amugire ute? Tora, ndi kukubaza. Oya, nameze amafaranga yanjye, ibindi musigare mubivugana, igende. Bose ngo wakibwira namereza. Zana amafaranga nigendere. Mereza amafaranga twavuganye nigendere. Usigaye usuzugura. Mbwira. Mereza amafaranga yanjye nigendere. Singaye. Aragenda yabonye. Urambwira ari amafaranga ahantu yajyanye n'icyo mwayakoreye, mwayakoreye. Nta kintu mwakoze. Ntacyo kabisa, sinzi. Azana amafaranga. Gagera ibyanjye si. Kubaza ari amafaranga yajyanye. Uriya mugore yarakungora. Ibyo se dusobanura? Uriya mugabo ugikubita. Mu kanya ninkubaza guhaha urayabura, siko bimeze? Ujya umbwira ngo iki? Sinubwiye ngo nta mugabo. Ujya umbwira ngo iki? Nta mugabo ugikubita. Ndi kukubaza, ujya umbwira ngo iki? Amafaranga wayabura. Nta mugabo ugikubita wambaye uriya mugore. Ngenda ngo nta mugabo ugikubita, simba mbikubwiye ni umugore wawe mwiza, ntabwo namucinya. Kuko nsumba uri kunsuzugura. Itora ukamwica atari yama yanjye. Haguruka umereza yanjye 80,000 yanjye. Ubu yari kukwaka nayo. Oya, babureka, namereze nayo amafaranga yanjye, utagira ikintu. Amafaranga. Oya, wimungiraho, mereza. Muwe mwisome, muwe witonde, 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 twumvikane kazi. Ubu amafaranga yanyu ndayabaha, si we murimo amafaranga. Bamukoreye 80,000. Uraba amafaranga Baba uri bagukoreye. kugukubita, ni iki cyawe? Ni iki cyawe? Mushiki wanjye. Uri mushiki we sha, akaguhana gutya wamukoshereje iki? Umugore wanjye. None wajyaga mu Burayi ufite n'umugore? Nyine aho we Burayi, we Burayi. Erega nta n'iso. Ari kukwishyuza ni Tombera utavamo 50,000. Amafaranga yanjye. Muri kumukuru wagira ngo ni ihene. Banza mwishyure n'uburayi burambyemo sha. Urabivamo utwishyura, urakwishyura. Oya, ishyura kugira ngo baya. Murakora agatiriki se dukoze kabisa? Jesus!